Asi urako se ibikisibice kutwanarwana ariko nabirenza mwana nge nubwo ni pere no bari mwana twanaserera mwana nge twanaserera reka kukubwira ngo nge nakuvumba ntago bivuze ngo ntago ngira mahana ndarwana bro ndarwana bro Jena shaka kumfungura gusa jena shaka kumfungura gusa tu Dina bakurebe gice bagukwene Dina bakurebe gice bagukwene Chikachi ibuta pacha pacha Mane sasa hesi kuni Bibi bana ngongo fati puni Hari haba kina ngakatuni Abo ngabo bari mu majani Psycho, psycho, psycho We know mu psycho Psycho, psycho, psycho Psycho, psycho, we know mu psycho Jina bore Jina bakurebe I wish you a Merry Christmas, I wish you a Merry Christmas I wish you a Merry Christmas And a Happy New Year Ikano kadensi se murakazi we Noheri nziza mwese. Mwese. Bantu mwese mbabwira nti Noheri nziza. Cyane kabisa. Nkibisanzwe rero nagarutse banyita Père Noël Patino uko muzuri sana wowe. Nishimiye gusangira namwe Noheri nziza rwose mu buryo bwiza cyangwa n'ubundi bwiza cyane kabisa. Rero ikintu nshaka kubabwira ni iki? Gahunda ni yayindi. Uyu munsi ni Noheri murabizi namwe. Kuri Noheri rero Gahunda yambe ahari kubyuka mu gitondo ukakaraba ukisiga kaga profekeza cyane ugaterekamo kwa kenda ka muzuri sana na kigozi nako ni ingozi imwe ya muzuri sana wundi ugakaraga ikirenge gucu kavuga ati ngiye hehe ahubwo ikintu gisakeje nuko nabuza abantu bantumira ubonye ngo kwire yidi mbona abayisilamu bantumira ari ku mukristo nkanje mburi umuntu numwe bantumira kuri Noheri ndabarenganyije mwo kabyaramwe ntago nabuza abantu bantumira ahubwo nuko nigeze mva mu rugo mumeze neza ariko Uyu munsi akana Yesu kavutse ariko katuvukiyemo vuga ati uko muzuri sana wowe muri commentary nkimpite nkubwira ati uko powa nta kindi kintu yabisaba niki murabizi ko mu muco nyarwanda kuvumba si itegeko sagahata ahubwo ni umuco uyu munsi rero ndashaka kureba ngo ese koko uramutse ubwiye umuntu ngo waretse nkajya kukuvumba akabyanga ukabigira icyo bita itegeko ukazana muri icyo bita fighting combating ibindi namwe mu byongerewe ndashaka kureba ngo akakanya kuri Noheri akakanya nyine ndi kubisubiramo ndashaka kuzajya njya mu muntu guca nyine wiciri hano ari wese nkamubwira kantumira ku neza cyangwa kunaba kantumira ndashaka kureba ngo umunyarwanda uramutse umubwiye ngo wantumiye kangombwa ko numufatana mu mashati ya byakira ati urantumira cyangwa nago wantumira ese koko akanga gutumira Père Noël ibazo byanjye wish you a merry christmas and a happy New ya rero tudatinze ubu ngubu gahunda nta yindi ni ukugenda hara ku ruhande tukatangira tukajya tubwira abantu tise mwadutumiye koko cameraman uko bie bibutse yuko nawe ushaka ko hari akandi gatekerezo twazakora ubyandika muri commentary ukavuga ati patino uko bie uko na muzuri sana wowe uzakore kano kantu butaha cyangwa uzadusure hano hantu butaha ahana ari ho hose tuba tuzaza tubone no gushimira umuntu bita sarupongo cyane nawe n'umuntu designer wa mbere inahangaha tubabwira yuko acuruza style nziza cyane urana gutya ngaragara nka Père Noël wa muzuri sana nta wundi muntu wabiteye inkunga utari Sarupongo kano ga style niwe muntu wenyine ukagira inama mu gihugu uramutse ugashaka nimero nizo ngizo ziri muri screen yawe ubundi ukamuhamagara ukamubwira ati ngiye mfite ikintu bita indwara yo kwambara neza ariko nabuze imyambaro imbere Sarupongo arahara aho ngaho tudatinze rero cameraman uko muzuri kunyonyomba niyo style yacu wagiye Noheri nziza Umurota satenge Noheri nziza Noheri nziza Noheri nziza Noheri nziza boss Noheri boss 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 Noheri nziza boss
umaze fresh makuri y'iminsi se noheli nziza ariko iyi nayo ni bonane nziza iyi nayo ni pasika nziza urakoze cyane iyi nayo ni noheli nziza y'umwaka utaha yohani fresh kabisa witwa ndasamana twa bizimana dani dani umaze fresh se yemana subiramo ngo noheli nziza ariko noheli nziza kuri twese yemana shani sawa cyane papa wanjye dani nishime kukumenya utuye hano office shani nanjye meze neza nasi kuri gucika mane nakuvugishije nyine nshaka hano hirya kureba sister cyenyine naye najya ngo nkwifuriza noheli nziza ako nyine umva nyine umva hakose hakose bro dani urumunyeshuri se man dani cyase nakwishimye dani umva se nyine dani bro umva kuri noheli mu muco nyarwanda ako wikwihuta nyine tu kuvuga ko sister nari mu bwe yakongeye kuhuza nayo hano se nyine umva nyine dani hakose buretse gatwe nawe hakose dani nubwa mbere ubonye pere noheli sha no kuvuga ngo nishimiye kukubona nibwo bwa mbere nubwa mbere ubonye pere nyine se cyetse nyine dani reka buretse buretse basi mbwiye ngo nkukubita kadensi kamwe nari binyine tu kama segona nka tanu urakoze cyane yego se ako nucike nyine noheli nziza noheli nziza oye bari hakose buretse kugenda nyine umva nyine nkubwire urumva hari ukuntu mu muco nyarwanda kuri noheli kera abantu wasangaga bagiye gusura nk'abandi bantu bagize ubu ni si umukristo oya uri umuyisilamu ariko n'abayisilamu bisiyiza noheli ahubwo noheli nziza nyine buretse nyine noheli nziza kuretse kugenda ariko sese ko ngo dani kuri kwiruka nka mwana kuvuga ngo gahunda afite ntago nyemerera gutinda gutya sister wawe se sister wawe hari umuntu bari kumwe se bari kumwe bari kumwe nise twa wamuhamagara rwo kuri telefone urumva ahubwo reka nzaguhamagare ariko se dani kuri kwiruka nka mwana kuri kwiruka nka nyine ko mwana dani reka nkubwire basi ngiye kintu nshaka kukubwira basi wewe mpano uheri tu nari bino no reka uzaze tunasangire ryari sin uyu munsi ryari mwana birenze ubu ngo noheli n'uyu munsi rumva mwana nimugoroba uyu munsi genda guhamaga nusabwo uhamage sister akadusanga aha ngabwo tukata tunajyana nari bino no turi oya nese kushaka kunchika mwana aka mwana dari no zancika mwana zo no zancika nari bino nari no kagukurutira kandi kadensi kanura kazi sinyine akuse buretse dani buretse dani reka duhuze wito nsenyera mubwira kana ko tsitonse mubwira dani rero sinzakubeshya urumva abanyarwanda baciye umugani mu kinyarwanda ngo kinyoni kitigurutse kitavuze bakita iki si cyana urakoze cyane noneho ariko rero ngewe nashakaga ubyibura ngo ntumire kuri noheli nyine tumwana umwe mwana noneho pero noheli wundi abatanga impano ariko uyu munsi nanyi nazi tanze zirancira ndavuga tereka nze kureba ukuntu abantu uyu munsi banantumira nyine tu nta kuntu wantumira nariwe katuse guhuza nimwe ase bantumiye mwana bantumiye mwana fata noheli cyashya ahubwo nyine nese wantumiye mwana wantumiye karibuni wanje kabisa kandi uri umuyisilamu none subwo ko nakubwiye ko ndi umuyisilamu n'ubyemeye ako nusi kandi umbwiye ngo urantumiye mwana none subwo ngukoreye ayo mwana ntumira mwana ako sese ko sida nikuca kunchika mwana kano kadensi urakazi wowe urakazi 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 nyamana ntumira ariko ntumira mwana abaturage ubwo we bubafata mfanye n'umfasa nyine ase wantumiye mwana karibuni wanje nusi ko ko ndi umusilamu wabyanze umwasa abisimana abisilamu mwana nabo barya no heri mwana wowe nje nago ndi wowe se mwana wa irya ariko se wagire ke ibintu bimeze nk'ibyo umva nyine umva simfase nyine nange ni umusilamu wundi banyita Abdul Jabbar ako kubera ko kuri no heri nyine abari ibintu bya atari ndavuga ati nange reka nje kuvumba mwana nusi ko watuvumba mana gamere sante bo mu sister wanje nari nase ka nkwereke mana waretse tukamuhamagara reka murebe ubwo wetwana gusanga hano mana mana ako so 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 bro ase bro ase bro ase kuja kunchika mwana cyangwa n'uyu ngo system umeze neza umeze neza system ase ase wanditse system yebo mana si no system mana ancaka iki mwana si ko bajya bavuga ngo kumeruka mwana ngo uko bazafata bango ku ngufu mwana ase mana usu ncika se bro nari bikano ka dance ukarebe kano ka dance ukarebe mana no nabona nta muntu n'umwe uri buze kuntumira ndagaje yo bro bro umeze fresh se mwana witwa nde se mwana banyita Dieudonne banyita Hakuzimungu wase bakiga nkotanye Freri wandezire na ndizihiwe Emmanuel nanjye banyita Edouard Ngirente witwa Edouard umeze fresh ariko se mwana Edouard ubugiye hese mwana mana wari umutipe pfinga untumiye ngiye kujyayo noheli ni umutipe wanjye ngiye kumureba yewe ubwo uri murantiye ngiye kurya kano hese mwana yewe tujyane se ubwo uri murantiye Asa se kuki mwana mwaye ndetse mwana se kuki mugira umururumba tutabipanze ngo tuturuke mu gufite gahunda Njye nawe se Njye nawe mwana ko tuba twabipanze rwose Okay none ka nkwereke technique Uri njye ndi pere no were Kumva Ariko navuze tuyi munsi na kono mana nagwiramo abajama Mana tukagenda tukarya umuco ari mwana kuri noheli Mira ko ngukubitira na kadense mwana kano kadense ukarebe ukarebe gwe Mana kano kadense umuntu yagateretesha mwana akakarisha umuceri Mana abatipe buriya Ajya nanyo babambwiye. Ekuzana mwandi bantu ugasanga bibayira.
ahubwo ubudire kandi nzabona tuzaye panga nk'ubutaha tujyane wenda ariko ako mwana ushaka wambwira tukajyana ntari bitu rega nago ndya byinshi mwana ngiye ngo gafanta kamwe urumva ibi hari byo byose ndabirya mwana ubwo ntarya amateke nje n'imyumba atari ko nanabirekenye ntarenze gafanta kamwe urawo n'imba ase ase mwana no se basi ngutegereze se basi uragaruka tujyane wawe ntegereze uburi susengeranye ngiye ngiye ewe ramutane none nziza kabisa Mbese usengere mwana? Nge nsengera mwana ahantu mu rugo nge nsengera mu nsengera mu rugo. Usengera mu rugo? Nta dini ugira. Nose kuki uvumba nta dini ugira mwana? Ubusanzwe. Mwana yewe warare bado ne nuko ubufite ubwanwa nk'ubwa abashere ko ngusengere wawe mwana. Ubusanzwe nge ndo mu katolika ariko nyine. Nda nyine ibintu nk'ibyo nyine mu. Biciriritse. Ako nani iri bimwana ako nose aha mu Germany hano hafi se. Eh mu Germany to epfu mu nanyi biranze urugendo. Nako nje nana gutuje. None wumve kugira ngo umve kuntu nje nditayare mwana. Wanambira tukajyana mara ngiye nkana gutugira nakamoto. Eh kama harimo akamoto ino. Gutugira akamoto se? Eh akamoto se gati. Harimo ibiki se byo kurya numva? Fine. Nese kama franga nafite aha ngaho ntigiye akamoto ngiye ndagusubiza nituze. Ako se. Kereko yo bituba twabipanze bose. Ngo telefone se kugira ngo wemere ko naza kuguheza mwana. Ngaho mpa namba yawe bose nze kukuvugisha. Oya noze kushaka kunsiga mwana. Ngiye turajyana mana. Ngiye ndagira yo nkubwire ati gahura zimeze gutyo muri nawe ubone gusibyo. Nese haraza kuba ari abantu benshi se? Abantu benshi. Nanjye urumva umutipe yantumiye ngiye kureba uko ibintu byitwaye haraza nanjye kumbwira urumva ko bambaye n'ibintu nanjye nahita nza kubwira ati harya wambwiye ngo witwa ngiye gutya nitwa Diodoni. Eh Diodoni. Eh wari wambwiye ngo Eduare Diodoni nawe ugiye kuvumba uhindura amazina. Marambo mvumbuye. Ese mumeze neza mwana. Eh mana we. Eh Mwana twaherukana gakera mwana. Bro, umeze neza se? Witwa ndese papa wanjye? David. David, wowe witwa ndese papa wanjye? Patrick. Eh mwana, nje none nitwa Yakobo mwana. Mwana nyine ndi pere no wera ngaho. Umeze neza ariko? Eh none se mwana, noherise mwana ko mutari buyimpeho mwana bimeze bite? Eh nagira aboneka. Nagira aboneka se? Noherewe ngo mifuka wa Nise nese nago muri buyifate mwana. Tayifatane mwana. Mwana wabona wanze gufata nawe mwana. Oraze gufata nawe mwana. Mwana se mwana ko mwatwitambitse se mwana mushaka kuduherese ku noheri. Harya ngo ngutenge ngushyirata mwana. Nitwa David. David. David umeze neza se? Yeni fresh. Kana se mwana umije. Ndiye mwana wa mutumi. Murabana se? Eh wapi? Mwana ngo muntu ntago mwana. Ko nyina aragapati muri iyi mito. Eh haragapati nuse gapati katari kuri noheri mwana kasasa cyane. Kuri noheri kuri noheri. Nuhise si uyu munsi? Nyine uyu munsi akamasa nagaraje. Amasaha se? Nuhise amasaha nose mushaka sasa amasaha ya kurya se? Mwana harahindura harya wambwiye ngo witwa nde ngo Vedast? Patrick. Patrick. Harya wambwiye ngo ni David? Patrick mwana nose David urumva Patrick adafite ubugona mwana ko n'ubukaba ku bwo n'ubugona. Mwana. Ntabwo ngiye wenda uretse wenda kuba watika nk'ikiro cy'umuceri mwana wenda nkaba narya n'usurubu. Wenda ukarya nawe n'usurubu mwana. Ntabwo nagucura mwana. Wagura nka byeresha tu nkaba nawe byiruka nk'imwe ariko kuko hantu imwe. Imwe. Oya wagwe imwe nje. Imwe. Imwe se gute mwana nawe gutumiye. Imwe n'igice. Imwe n'igice nta gice muri byeresi baho mwana. Mu rumugabo nta gajya ngugice se twa batemeze David. Ngira bimeze nta muntu umugabo ngugice. Namwe. Wese mwana mutumiye. Muntu mire bro, muntu mire mwana. Abana babonye Père Noël mashaka no Chris. Kanze nyibahereza. Abantu mise. Ya kutukubita. Mese. Muri no here nyene tu. Ese suru mu Kristo. Reka bajya byinshi. Hawe mana hawe just abo umuntu naye mwarahindutse kandi kera mwari abana besa nyine tu ufite umugabo se oya nanye ni umugabo eh ubwo nagutumira ko atembera umugabo o nyine naza nkarya nka kubera umugabo ngaguha ni bayi greek na gipology urumva kwasangira nagutumira yano afisa eh okay nese wa ana no sizi basi atumira umuntu se ni he Ano mira nipe wigira. Ako ndana gutumiye uzaza. Oya none se ni ryari kandi nohera uyu munsi. Ngiye gutereta nase. Aha nga. Mana kigungu wana kibunuza mana. Oya reka ngere. Mana kibwira ati mana wacyo reka kuko Perino ndi kumwe nawe. Ose umugabo uruta Perino wene nuwa. Oya reka ngere kano kanya kano kanya. Reba nka Perino wene nange mfite nka tumbu ya danje. Nzi gukubita ka dance ka danje. Urumva? Na kubera umugabo nka nakuvunga. Ako shaka wabitekereza wowe. Cyangwa reka ngende mbe ndi kubitekerezaho ninshaka kugutumira ubwo ngo uzabona nagutumiye. Mfata ka nimero kawe ka telefone se base. Hari. Ndabyemerewe. Okay. Hari bino no. Ese wari singa guha kanje ko telefone nayibaje. 078. Wowe nzana nyine nka kwandikiremo rega ariko tuzaperi no berega bashakishwa n'abagore benshi. Uzi ko ngo n'abagore benshi. Hari.
ariko na badamu bankunda bakambira tuzaza usimbura umugabo wanje rekanze kohereza ndi no muri bobo romano ariko yego kano ga telefone nakanje umva ukamamagara ukambira ati none ngo inoze kutipiraho eh telefone ni sawa cyane amwe ngo noheri nziza ngumuntu atasateye noheri nziza Urabona hari ukuntu abayisilamu nko kuri Eid suba vumba asundu sengera muri Eid nta dino gira hakujya uvumba tu urafumba mwana irita amasaba batavumba urafumba mwana ahubwo je byemera umva se umva nyine niko gutinza se mwana nyirumva muri cyaka tunyira mubwira ako nta nyine nako nshaka kugutinza umva nyirishimo kugira nyirumva mvugira nyirumva okay wa mugana muri covid nako abantu bemere kwegerana ariko nyine nshaka kukubaza ngo wantumira nyine tunari bitukuri noheri mwana umunsi mwe nguyu mwaza tukosangira mwana ukaba wari gikiko kimwe nanyuma gikindi ndega kugurega kugusangira mwana umuco nyarwanda nakuboneka akubantumira tunari ubuka nabinsigira ukigendera tu iwawe uranzi nje wose sinkuza ariko nakurebye mbo ndavuga ati uyu muntu ni umukristo mwana siko mbonumeze nk'umusozi ase akuseje ibiki sibice kutwanarwana ariko nabirenza mwana nje nubwo ndi pere noheri mwana twanaserera mwana nje twanaserera ndega kukubwira ngo nje nakuvumba ntabwo bivuze ngo ntabwo ngira amahari ndarwana bro ndarwana Aku mwami yesa guha umugisha tu. Mwami yesa guha umugisha. Ndumva nagukoma. Sante sana papa wanje akoze kuno meze neza.